1992 muribuka igitero cyo twakoze kikaza Ruhengeri kikaza hano Base, abanyarwanda bakunze kucyita Ruwiti. Icyo gitero cyari cyo guha message government y'abajenosideri icyo gihe nanone cyabaye kubera iki 93 byabaye ngombwa kugira ngo habeho ibitero by'inkotanyi biva ku Murindi, ngira ngo murabyibuka, hafi ngira ngo kugera Kigali. Icyo gihe ngira ngo babona yuko bikomeye cyangwa se inkotanyi zikomeye zakomeza zikagira Kigali, ngira ngo haza kuba imishyikirano. Nabwo yaje kwemera yuko haba imishyikirano, ariko habaho kondisiyo yuko izo ngabo za FPR icyo gihe zigomba kugaruka inyuma zikagaruka ku Murindi. Kuva ku Murindi kugera muri hafi ya za Kigali ya Zambogo hariya hari abantu benshi b'ingabo bahaguye kugira ngo uzemera gusubira inyuma n'amaraso yahamenekeye. Ubwo no bwitange bukomeye, ariko byaremewe. RPF Rwanda ni wacabatubuza gutunganya u Rwanda, twese tuzabarwanya. RPF turagushigikiye. Twakomeje kwitegura imishyikirano process y'imishyikirano irakomeza, dukomeza kwitegura, ariko twiteguraga kugira ngo tuvange n'ingabo za Habyarimana. Joro rimwe twaraye Ngondore tugeza saa 11 za mu gitondo, twaraniwe kumvikana ku bintu bimwe. Muzaba hehe, ahangaha tuzinjizamwe abangana iki, uyu mutwe uzayoborwa nande, bizagenda bite. Tugeze saa 11 za mu gitondo twaraniwe kumvikana, bagosora ati ubundi bwo turarara amajoro y'iki, turarushywa n'iki ko ingoma bihumbi nta mututsi uzakandagira mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Bansabye nanjye gutanga ikiganiro cy'umutekano, ariko ntabwo nzi umutekano aho uva ukagera. Ndaza kugerageza ku buryo nza kubikubiramo byose. Umusaza uvuye ahangaha aravuze ati arashimira ingabo za FPR. Byangoye niba nza kuba uw'ingabo wa FPR, nza kuba uw'igihugu niba RDF, ariko ubwo biravanze byose mwabyumvise. Mu by'ukuri uyu munsi turi hano twese twaje hano Ikinazi kwibuka ni inshuro ya 21 ngira ngo igihugu cyibuka jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cyacu hano mu Rwanda. Ni igihe kirekire cyane, ni kinini. Ni umwanya rero ngira ngo abantu twese dukwiriye wamugane kwibuka kandi tugaha agaciro abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi, tukabaha agaciro, tukabaha icyubahiro bakwiye, kuko ibintu byakorewe mu Rwanda mu gihugu cyacu kandi n'abantu bacu twabuze. Uyu mwanya rero no kubibuka kandi tukabaha icyo cyubahiro, kandi baranagikwiye koko. Ariko kandi ni n'umwanya wo kugira ngo twongere turebe inyuma, tusubiza amaso inyuma ho gakeya, turebe amateka yacu, amateka yatuganishije muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Ntabwo dukwiriye kwicara hano gusa ngo twibuke gusa, ahubwo dukwiye no kureba n'amateka no gusubiza amaso nyuma, tukareba ibyo bibi byabaye ndetse tugakura n'amasomo n'ingamba dukwiye gufata kugira ngo ibibi nk'ibi ngibi tujye tubyamagana mu gihugu cyacu, kandi tujye tuvuga ngo ntibikuba ukundi, never again. Ngira ngo biraza kunyorohera kuko amateka yatanzwe yavuze, ariko kenshi bibanze ku mateka yabereye hano
kuri iyi misozi muri Kinazi hano, ariko ndaza kugaruka n'inyuma kuko kugira ngo nze kugira ku mutekano cyangwa se ku byo ingabo za FPR zakoze byangora mpereye ubu ngubu kuko nta mateka twese dusangiye kandi dukwiriye kuvuga. Nyakubahwa Uwerasi Gasamagera yabivuze kuva kugira ngo muri iyo myaka y'inyuma muri history cyangwa se mu mateka yacu abantu tuvuga muri 1959 yabivuze abantu dukunda kureba tuvuga amateka twerekeza ku bukoroni bari nabwo ntandaro yo kwigisha amacakubiri mu gihugu cyacu, abanyarwanda bakayatora kugeza aho atugejeje ku buryo turiho uyu munsi twihuta. Abantu bakunda kubyerekeza ku mateka cyane cyane ku bukoroni, ariko hari n'igihe ubwo bukoroni butabaye mu Rwanda gusa, hari n'ibindi bihugu bwabaye. Ibihugu byinshi byarakoronijwe muri Afurika, ariko ntabwo ariko byose byakoze genocide. Ariko ubwo bukoroni nyine bwatwigishije ibibi, turabitora, tuza no gukora ibibi byo kwicana, aho 1994 ngira ngo byabaye finale. Ariko icyo ngerageza kwerekana nuko ubwo bukoroni ngira ngo bwabaye henshi, kandi nibaza yuko ngira ngo butabatozaga neza muri ibyo bihugu gusa, ngo butoze nabi mu Rwanda gusa, n'ahandi hose babatozaga nabi. Ariko kuri twe ni nayo mpamvu dukwiriye ngira ngo kwicara tugatekereza neza, tukumva neza ikibazo ngira ngo twebwe abanyarwanda cyangwa se twagize muri icyo gihe cy'ubukoroni. Muri aya mateka rero muri iyo myaka bavuze habayeho ibintu byinshi bitandukanye by'ubwicanyi. Kuko ubwicanyi ntabwo bwatangiye muri 1994 gusa, ahubwo bwatangiye na nyuma yayo nk'uko bavuze. Ubuhunzi bwabaye nuko abantu bagiye bahungira mu bihugu bitandukanye, ngira ngo amateka yaha mwayumvise. Nibaza yuko abantu bahungiraga cyangwa se bahungiraga mu bihugu bahanye imbibi hafi yabo, hari hakwegereye niho bahungiraga. Abagiye mu Burundi, abagiye muri Uganda, abagiye muri Kongo, abo bose bagendaga bahunga bivuye aho bari muri icyo gihe kugira ngo wenda biborohere kugira ngo bahunge vuba. Ariko muri icyo gihe cyose ubwo buyobozi bwariho icyo gihe ntabwo bwakunze kubona amafuti bukora cyangwa se ngo bwikubita n'agashyi bushakishe n'impamvu y'ibyo bibi bakora kugira ngo wenda babigarurire cyangwa se bumvikanishe n'abaturage. Ahubwo byarakomeje kugira 1990 aho ingabo za FPR zatereye. Ariko nyuma yaho 1981, 1982, 1983 kugeza kuri 1986 ngiye nari mu Uganda narigaga. Ariko ndibuka ko muri ibyo bihe cyane cyane muri 1981 hari intambara ya Museveni yari yagiye mu ishyamba arwanya uwitwa Perezida Obote, ndetse hagiye n'abanyarwanda benshi b'abasore icyo gihe bajya kwifatanya nawe. 1982, 1983 kugeza 1986 nibwo yafashe leta. Ariko muri 1982 na 1983 hari abanyarwanda batahutse hano mu Rwanda birukamwe. Urumva mu Bugande bari impunzi no mu bindi bihugu nyine hari abanyarwanda benshi bari impunzi. Ariko noneho batahutse, urumva ntago bajya guhungira mu bindi bihugu. Ntago ushobora guhungira uri impunzi mu Bugande ngo wenda wongere muri Kongo cyangwa se mu Burundi. Ngira ngo bumvaga mu Rwanda wenda kariho ari igihugu cyabo kwiriye kugarukamo, kubera yuko ubuyobozi bwaho bwababereye bubi bwa Obote. Baje abashoboye kugera
mu Rwanda hano amakuru twari dufite nayo twabwirwaga n'abahungiye muri ibi bice cyane cyane mu Mutara, ntabwo leta y'u Rwanda yabemereye kugira ngo binjire mu gihugu cyabo cyababyaye nkuko bumvaga ko ari abanyarwanda. Barabakumiriye bahera hagati mu ntuzo mu No Man's Land. Nturi umugande, uri umunyarwanda, uwo wita ngo uhungiyeho umunyarwanda abaye bari gukumiriye niwe wagushyiriyeho bariyeri. Bahera hagati aho ngaho muri No Man's Land n'inka zabo nyinshi cyane. Bimara igihe baza no kubemerera, noneho barinjira babatwara Nasho, babatwara hitwa za Kibondo. Ubwo nagerageza kwerekana ikibazo cy'ubuyobozi bubi. Babashyira muri karantine. Abo bita ngo n'abanyarwanda batahutse kandi bawe bagarutse mu gihugu, ubashyize muri camps. Nazo zitari camps nk'izindi, ariko karantine nk'abantu b'abarwayi cyangwa se utinya yuko batorera abandi indwara. Abenshi bacitse b'abasore barimo, ngira ngo bararyo bati umwanya wo kugira ngo dupfira aha turi abasore, ahubwo reka tuzapfe turwana. Abenshi bagiye mu gisigara cya Museveni. Abasigaye b'abakecuru n'abasaza n'inka zabo, abenshi bashiriyeyo muri Kibondo na Ntuzo na Nasho, kandi hari mu Rwanda. Ngaho nyumvira ubwo buyobozi. Kugeza ngira ngo muri 90 aho inkotanyi zateraga, abanyarwanda bose bari barashiriye hano mu Ntuza mu Rwanda aho bitaga iwabo. Udashyizeho noneho n'abandi banyarwanda bapfiraga mu gihugu, bapfunya bicwaga cyangwa se batari bafite uburenganzira nk'abanyarwanda. Ariko baje kubwira uwari perezida Habyarimana, baramubwira batari ko se ko ari n'abanyarwanda bari muri ibihugu hirya no hino, hakaba hari na bamwe banaguhungiyeho, noneho ukabona reba hagiye kubona intambara cyangwa se FPR yateye. Nako icyo gihe FPR ntabwo ari yagateye. Kuki utakira abanyarwanda bawe? Icyo yashubiza yavuze ngo u Rwanda ngo ni nk'igirasi yuzuye amazi, iyo wongeye igitonyanga kimwe amazi arameneka. Ati ahubwo mwashakishiriza mu bihugu bifite umwanya munini cyangwa se bifite ubunini bwabyo, nka Congo, nka Central Africa cyangwa se n'ibindi bihugu binini nka Sudan. Ubwo buyobozi ni buyobozi ki butemera abantu babo, aho ugenda bashyira mu bindi bihugu wowe utabifuza. Ubu se ntitubanye ntituri kumwe, abanyarwanda bose ntibatashye muri cya gihugu gito Habyarimana yangaga ko abanyarwanda batahamo. Kugeza rero muri 90 awe inkotanyi zatereye, ibyo ntabwo nza kujya mu mateka y'intambara uko zabaye, ariko muri bimwe zatereye no kwanga karengane. Ndetse na political program za RPF zirabyerekana: kurwanira amahoro, kwanga ikibi, kurwanira uburenganzira, demokarasi. Ibyo murabizi, murabikurikirana. Ariko nyuma yaho 1990 duteye, habaye ibintu byinshi by'imishyikirano byo kumvikanisha kugira ngo wenda iyo leta ishobore kuba yakumvikana n'abandi bantu b'abanyarwanda kugira ngo babane hamwe mu gihugu kimwe. Ariko baranze. Icyo bakoraga ahubwo bakomeza kwica abantu. 91 batangiye gufata abanyarwanda, bica abanyarwanda benshi mu gihugu babita ibyitso, abenshi barafungwa murabizi. 92 byarakomeje. 93 byabaye ngombwa kugira ngo habeho ibitero by'inkotanyi biva ku Murindi, ngira ngo murabyibuka, hafi ngira ngo kugera Kigali. Icyo gihe ngira ngo babona yuko bikomeye cyangwa se inkotanyi zikomeye zakomeza zikagira Kigali, ngira ngo haza kuba imishyikirano. Nabwo yaje kwemera yuko haba imishyikirano, ariko habaho kondisiyo yuko izo ngabo za FPR icyo gihe zigomba kugaruka inyuma zikagaruka ku Murindi.
kuva ku Murindi kugera muri hafi ya za Kigali ya Zambogo hariya hari abantu benshi b'ingabo bahaguye kugira ngo uzemera gusubira inyuma n'amaraso yahamenekeye. Ubwo no ubwitange bukomeye, ariko byaremewe. Ingabo zigaruka inyuma za FPR, nabwo hoherejwe ingabo Sari Battalion yaje hano muri Sende ije kurinda abanyapolitiki. Nabwo imishyirano yakomeje 1993 ubwo abantu barapfaga hano mu gihugu. Nabwo nta kuvuga ngo abantu ntibapfaga, barashimutaga abantu cyangwa se bakagenda bica abantu mu makaritsiye yabo. Guhera ubwo 59 kuza kugeza 93 abantu barapfaga. 93 muri za Kibirira, muri Bigogwe na za Kibuye abantu barapfuye, na Bugesera hano abantu barapfuye. Murabyumva rero icyo gihe cyose cy'iyo myaka yose nk'uko yagiye ikurikirana, nta na rimwe abantu batapfaga guhera 59 kugeza 93 no kugeza aho inkotanyi zatereye nabwo barapfaga n'igihe cy'imishyikirano. No kuvuga rero ubuyobozi bubi sinzi ukuntu umuntu yabuvuga, ubuyobozi butumva abaturage, ubuyobozi bwica abo bushinzwe. Ngira ngo byabaye muri finali rero, ngira ngo muri 94 muri ya matariki ya 6 na 7 murabizi ibyabaye hano mu gihugu, biba finali. Ariko ibi byose byari byarateguwe. Muri aya matariki yose muri iyo myaka nagiye kurikiranye kuva mu 90 batrainingaga interahamwe nizo zisha abantu zifatanyije na leta na institution zindi za leta n'abasirikare n'abapolisi bari icyo gihe. Ibinyamakuru byose, amaradiyo yose barayakoreshaga kugira ngo bisayitinga abaturage bica abandi. Murabizi za Eriteremu, izo zose murazizi. Bari baraziguriye kugira ngo bajye bacishaho ayo magambo mabi yabo yo kugira ngo bamenye bo bica, ndetse nabo batazi bakanabarangiraho bari mu makaritsiye. Eriteremu yarabikoraga. Ibinyamateka byose byari mu gihugu byaruko, ndetse na Radio Rwanda nayo yarabikoraga. Urumva rero ni ibintu byari byarateguwe kugeza aho bigeze. Rero noneho n'imihoro ye baguze mu Bushinwa nayo yari yarateguwe ihari. Iyo byose byakozwe mbere yuko iriya tariki ya Habyarimana azamanuka mu ndege. Ntago bari babizi ko azamanuka mu ndege, hano wari ubizi. Ariko ibyo byose byari byarateguwe. Ari abo bantu bose bagendaga bapfa, byose byari mu gutegurwa kugeza aho noneho finali ibereye 94. Abantu baguye hano ntibagira ingano. Ingabo za FPR inkotanyi mu kugerageza kurokora abanyarwanda, cyane cyane abicarwa icyo gihe, ntago byari byoroshye kuri sectors nyinshi zitandukanye. Kandi noneho amaradiyo avuga, kandi ahantu hose ubwicanyi bwatangiye. Muri Kigali, za Gisenyi, hose mu gihugu byari byatangiye. Ngira ngo sector zaciye zari sector 3. Sector ya mbere yero kuvuga ngo guca za Gisenyi, guca za Ruhengeri uturutse za Byumba Igisenyi. Indi yari i Kigali hagati ukomeza za Gitarama. Indi yari guca hano za Bugesera uza mu Mayaga. Usoko mugenda mu Rwanda kose, urumva iyo resistance y'abicanyi abagizi ba nabi, intera hamwe, ndetse n'abaturage babaye trained nkabo. Iyo ni resistance abantu bagiye bahura nayo. Ntago byari koroha kugira ngo abantu bagereho bashaka kugera uko byifuza. Wakuraga na resistance wagenda gu Rwanda. Urumva
ibintu kugira ngo bitangirire rimwe kandi uza kuva iriya ku Murindi kugira ujye gutabara abantu bari Butare cyangwa Cyangugu ntabwo byari byoroshye uza guca hagati ya hose ariko nyirango byashobotse nabyo nibyo abantu bavuze bashimira hano. Nyuma rero yaho nyuma ya genocide ubu bwicanyi ntabwo bwigeze buhagarara, n'abicanyi ntabwo bigeze bumva yuko banatsinzwe, kuko abenshi banavuga yuko ngo hatsinzwe politiki ariko hatatsinzwe ingabo. Abenshi bahungiye muri za Kongo ariko abenshi banagarukaga bakisha n'abacitse ku icumu bagiye basigara mu Rwanda, ariko ibi byose byaje guhagarikwa n'ingabo za FPR icyo gihe kandi n'umutekano ugenda neza. Ubu rero icyo umuntu yavuga muri iki gihe ni uko umutekano uhari kandi abantu bafite amahirwe kuko bafite leta nziza, mufite igihugu cyiza, mufite abayobozi beza, mufite abayobozi babakunda. Ndagira ngo nsoreze ku bintu nshaka kuvuga ku bintu bitatu wenda namwe muze kugereranya urebe leta y'icyo gihe ni leta y'ubu. Ndashaka kubigereranya mu bintu bitatu. Kugira ngo leta ibeho igihugu kibeho hakwiriye kuba gifite ibintu bitatu bikurikira nshaka kuvugaho kugira ngo wenda nawe muze kwikuriramo nisesengurire murebe, kuko njya numva yuko kiri n'abantu bagitsimbara hirya no hino bica kuri za internet cyangwa se bica hirya no hino byandikwa kuri websites abatukana ingengabitekerezo cyangwa se n'abakiri muri Kongo bariyo. Igihugu kigirwa n'ibintu bitatu. Icya mbere, igihugu buriya nacyo ni nk'umuntu, nacyo kirakura kandi kigashisha kikifuza kugira ngo kibeho neza. Abakibeshaho neza ni abantu, ni nkatwe, nitwe. Kugira ngo kibeho abantu bagomba kukibumbatira, kikabumbatirwa n'ibyo bintu bitatu. Igihugu gikwiriye kuba gifite ingufu za politiki nziza, ingufu za politiki nziza, political power, atari emerald power, atari cedar power, atari hutu power. Gikwiriye kuba gifite politiki nziza ikirinda kandi igishyira aho kigomba kujya. Mugereranya politiki y'icyo gihe yabicanyi b'icyo gihe ukuntu bicaga abaturage bacyo, imihoro ibiki byose, mugereranye n'ingufu za politiki ziriho kuri iki gihe ziganisha abaturage mu majyambere, gira inka, kubaka amashuri, ibintu byinshi bitandukanye. Icyo ni ikintu cya mbere gikwiriye kuba kigira igihugu, abaturage kuba bari aho bafite politiki nziza ibagenera ibintu kandi ibaha uburyo babaho bwiza. Icya kabiri, igihugu gikwiriye kuba gifite economic power. Muri za ngufu za politiki hari ibintu byangombwa bigomba kugira ngo abaturage bashobore kubaho, barye, bagire umutungo, babeho neza, bikorere, kugira ngo igihugu kigire economy nziza kandi kibeho neza nk'ibindi bihugu kandi gishishe nkuko nahoze mvuga. Iyo niyo yindi ya kabiri ikomeye. Indi ya gatatu, gikwiye kuba gifite ingufu za gisirikare zirinda icyo gihugu. Ingufu za gisirikare zirinda icyo gihugu mugereranye ingufu z'iki gihe, mugereranye n'iz'icyo gihe. Ingufu z'icyo gihe zicaga abaturage, ingabo z'icyo gihe zicaga abaturage. Ingabo z'ubu zirinda abaturage, zirinda imipaka kugira ngo abaturage barusheho kubaho neza, zifatanya n'abaturage kugira ngo biteze imbere. Muri government programs zose zibaho ingabo ziba zirimo. Ariko muri zida nkingi zose navuze, kiriya gihugu cyahozeho cyabari yabicanyi bagiye,
cyangwa se bahozeho, izo nkingi eshatu zari zihari ariko ntabwo zakoraga. Muzishakishe ingufu za politiki zari icyo gihe. Barakubwira bati ufite abanyarwanda hanze, shakisha uburyo ubazana mubane, uti kiruzuye ni nk'amazi nongeraho igitonyanga amazi arameneka hanze. Ubwo ni buyobozi iki bwanga abaturage. Barakubwira bati ingufu za gisirikare ziri hehe ukoresha kugira ngo wice abantu, ukoresha intwaro kugira ngo wice abantu, kandi ubundi ingufu za gisirikare ziba zishinzwe kurinda abaturage bacyo no kugira ngo bagire umutekano mwiza ndetse no ku mipaka. Ariko icyo gihe ntabwo byariho. Economy y'icyo gihe nayo nta yari iriho, kuko n'abaturage bariho icyo gihe n'imibereho ngira ngo myiza yabo kuri icyo gihe nayo ntabwo yari iriho, kubera ko ntabwo bahabwaga ibyangombwa, cyangwa se hakabaho bya bindi bita iringaniza, cyangwa se umuntu yaba afite n'ubushobozi nta bushobore kubukoresha, kubera yuko ngira ngo hano bahoze banabisobanura neza uyu musaza wari hano. So ndumva rero igihugu gifite ibyo bintu bitatu ari byiza, ufite ubuyobozi bwiza, ufite economy nziza, ukagira izo ngabo zirinze icyo gihugu, nta kabuza igihugu gitera imbere. Kandi ndumva yuko igihugu cyacu byose kibifite. Ndi umunyarwanda wavutse ku babyeyi b'abanyarwanda ari impunzi bahungiye mu gihugu cya Uganda. Navutse muri 1964 mvukira mu gihugu cya Uganda. 90 nkuko mubizi mwese, hamwe na bagenzi bacu dufatanyije n'abayobozi bacu batuyoboye, nibwo twatashye duteye kugira ngo twibohore tubone igihugu cyacu natwe. Urwo rugendo rwo kurukura aho ngaho ugenda urwana dufite forces ntoya ukomparinze nabo twarwanaga na za division ziri armed, zifite ibikoresho bihagije, zifite support y'interahamwe nyinshi. Ukaba ufite abasirikare batarenze 1000, ariko abasirikare bagomba kurwana na haduyi, bakajya kurescuinga abarimo kwicwa, bakajya no kubarinda, bakajya kubashakira amazi, bakajya kubashakira ibyo kurya. Icyo navuga nuko cyabidushoboreshaga rwari rwa rukundo twari dufite rwa kera rw'igihugu cyacu, rwa rukundo twari dufite rw'abanyarwanda nkuko twabivugaga, rwari rwa rukundo rwo guca injustice yarangwaga mu gihugu cyacu. Bana b'inkotanyi shyira umwete, fungura sefu dusonga imbere, capadu y'ibiratatizo iye. Ubuhunzi ababyeyi bacu bari barimo buri gihe batubwiraga u Rwanda, nubwo twararuvukiyemo nta nubwo twari turuzi, ariko ababyeyi bacu batubwiraga u Rwanda, bakatubwira n'uburyo baruvuyemo, ukuntu barukuyemo n'ubutegetsi bubi. Our president Afande PC niko twamwitaga turi mu ishyamba, iryo zina tunarikunda cyane. Twahuranaga nawe kenshi n'abandi bayobozi batwereka nubwo turi muri NRA ariko dufite mission ikomeye kurutaho ngaho, katwereka ko iri liberation ya mbere, ariko dufite the main liberation ireba igihugu cyacu. Abanyarwanda babaga bavuye mu settlements, abanyarwanda babaga baragiye gupagasa, abanyarwanda bose uko bagiye bose, tugahura tukaganira twese, dusanga nta bundi buryo twabaho, nta bundi buryo bwadusubiza agaciro kacu ari igihugu cyacu. Tukagaruka rero kubaza noneho abakuru baturuta, ariko kuki tudataha iwacu, bakatwereka ari abasivilian twari dufite bari baragiye mu kunegotiatinga ko twataha, ari our leaders nababwiraga bose buri gihe tukababaza kuki tudataha, bakatwereka ko inzira zose z'uburyo dushaka gutaha zananiranye, hasigaye gusa ko dukoresha ingufu kugira ngo twiliberating. Nubwo buryo buri umwe wese aho yabaga ari, twabaga turi mu mabatari atandukanye,
twabaga turi muri district zitandukanye, muri provinces zitandukanye, ariko hakabaho uburyo RPF yari yashyizeho bw'uburyo twazajya duhura. Ubwo buryo bwaradufashije cyane cyane, Afande PC yaradufashije cyane kuko yagize uruhare rukomeye cyane n'abayobozi bagenzi be kugira ngo badukangurire icyo kintu no kwishyira hamwe kujya kuzageza umunsi wo gutaha. Mbere ya genocide tukigera hano ngira ngo muri 1992 muribuka igitero cyo twakoze kikaza Ruhengeri kikaza hano Base, abanyarwanda bakunze kucyita Ruwiti. Icyo gitero cyari cyo guha message government y'abajenosideri icyo gihe nanone. Cyabaye kubera iki? Cyabaye abagogo bari batangiye kwicwa za Kibirira, cyabaye abanyabugisara barimo kwicwa hano batwikwa. So RPF icyo gihe fata icyemezo cy'uko nanone itanga message. Nuko twahagurutse aho twari turi forces zayo zose turwana na forces za Habyarimana. Iyo operation twayikoze neza irarangira, biba ngombwa ko nanone RPF fata icyemezo cy'uko tuwithdrawinga tugasubira inyuma mu position zacu za kera tuzisubiramo. Ariho twakomeje kwitegura imishyikirano process y'imishyikirano irakomeza, dukomeza kwitegura, ariko twiteguraga kugira ngo tuvange n'ingabo za Habyarimana nkuko amasezerano ya Arusha yari ameze. Twumva ngo Habyarimana arapfuye, Abatutsi batangiye kwicwa. Iki ari kwibazwa aho ngaho, ariko twibazaga ariko se kuki Habyarimana apfa Abatutsi bakicwa? Iyi si plan yakozwe yo kwica Abatutsi. So itariki rero 8 nibwo Command in Chief Afande PC itariki 8 z'ukwezi kwa 4 nibwo yatanze go ahead. Aho wafataga nta byishimo byabaga bihari, uhasangaga imirambo, kahasanga amaraso, nta byishimo rero byabaga bihari. Kandi struggle yacu yari igizwe nanone, abo bantu iyo mirambo twasangaga aho ngaho babaga ari ababyeyi bacu, babaga ari abavandimwe, babaga ari inshuti. Iyo ndebye ubuhamya bw'abantu bize mu myaka 20 bize ari abakecuru, ari abasaza, bari baraburijwe chances zo kwiga kubera icyo bari cyo, kubera politike mbi. Uyu munsi bamwe muri bakaba ari abayobozi bakomeye muri iki gihugu cyacu, bize muri iyi myaka 20. Kuri je as a liberator ni ikintu mbona gikomeye. Iyo ndebye u Rwanda izina dufite uyu munsi, muri 1990 nari mfite imyaka 26, nari umwana mutoya. Iyo ndebye abantu bari muri generation muri myaka nari mfite icyo gihe, nkareba ubwenge bafite, nkareba vision yabo ku gihugu cyabo, nkareba urubyiruko ruhuje rutakiri rwa rubyiruko rwari urw'Abahutu n'urw'Abatutsi. Ibyo ku myaka 20 binkorera ibitangaza. Joro rimwe twaraye Ngondore tugeza saa 11 za mu gitondo, twaraniwe kumvikana ku bintu bimwe. Muzaba hehe, ahangaha tuzinjizamwe abangana iki, uyu mutwe uzayoborwa nande, bizagenda bite? Tugeze saa 11 za mu gitondo twaraniwe kumvikana, bagosora ati ubundi bwo turarara amajoro y'iki, turarushywa n'iki ko ingoma bihumbi nta mututsi uzakandagira mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Aratubwira twari bato, turi abasore batoya, ubwo imijinya irazamuka, turamubwira tuti ni hahandi, genda ufata imbunda natwe dufata imbunda, nushaka duhera hano turwane tukwereke ko icyo gisirikare tuzakibamo. General Darera abona turaterana amagambo, azayiruka ati hari iki, ati habaye iki, turamusobanurira atoke. Ubwo ariko murumva ni mu kwa 3 1994, murumva ko ibyo bateguraga nyine byarumvikanaga. Itariki ya 4 kwa 7 jenoside irangiye, twisanze dufite abasirikare baba ex-FAR batagira ingano benshi cyane. Umunsi wa mbere bari nka 800, hagiye gucaho iminsi 4 bamaze kuba 1500. Ndibuka abitwa abandi ibwami, Colonel Ndibwami, uwo ni gihe wamwikuriye muri parafo Kimisagara,
yambaye ibiturakasuti by'umutuku. Urumva bamaze kwica abantu, arahunza abuza aho ajya muri parafo arasangayo abo yicaga bihishe, bati dore koroneri ari hano tumukurayo, araza. Ntabwo hashize kabiri yagiye igakwamarayo iminsi mikeya, agaruka ari chef d'état major wa gendarmerie, aradutegeka aratuyobora turayoboka. Iyo period yongiyo nizo actions zigaragaza ko byanze bikunze nyuma ya jenoside u Rwanda rugomba kubakwa, niyo yadetermininze ko u Rwanda rubaho cyangwa rutabaho. Kujya kwemera CND ni ukuvuga ngo bari bazi ko inkotanyi zije zikajya muri iriya batima, zikajya mu mashambure kuko yari nk'ihoteli, zikajya mbese mu nzu, noneho bakazaza bakazenguruka inzu cyangwa bakayitega mine bakayirimbura. Niko babyumvaga ku buryo abasirikare 600 bahageze mu gitondo, of course barahageze bo bazunguruka CND, barara bacukura imyobo mu gitondo, bari bamaze kugera mu myobo yabo, wa wundi wavugiraga kuri radio witwa Kantano. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya 4 z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese tubifuriza amahoro n'ubw'inyenzi inkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni. Yaraje araza aje kureba inkotanyi, arahagera aje kureba inyenzi, we nta nubwo yavuga inkotanyi, yavugaga inyenzi. Yaraje ati ndashaka kureba abakuru b'inyenzi, bamwereka ubuni General Karamba, amugeza kwa General Kayonga, aramureba amwereka imyobo, ati imyobo muzayisubiza ku murindi, ati muzayisubizayo. Mbese kubwe ni nkaho n'ubundi ntabwo twari twaje mu mishyikirano cyangwa se kuzuza gahunda yo kubana n'abandi mu gihugu. Arongera ati mbega Habyarimana yaba ikigoryi, ati zaraye zicukura bukeye ziri mu myobo, ati ubuse zizahava. Kandi ubwo arabwira nde? Arabwira abakomanda bayoboye n'izo ngabo, ubwo ariko nibikwereka ko ibyo twarimo byose abari bakomeye cyane muri system ya jenoside ntabwo babyemeraga na gato. U Rwanda rero kuva rwabibwamo amacakubiri nka politike izayobora igihugu cyacu imyaka myinshi cyane, guhera mu 1920 na ukaza ukageza muri 1994. Ni ukuvuga ko u Rwanda nk'igihugu rwari ruhanganye na jenoside. Ideology ya genocide yagombaga byanze bikunze kuzavamo genocide, kubera ko niyo yari politiki. Umunsi baciyemo abanyarwanda ibice bakoresheje ibyo babona bishobora kubatandukanya, kuko nta societe n'imwe ku isi ushobora kuburamo icyatandukanya abantu, ushatse kugishingiraho kugira ngo bari cyubakiraho politiki yacyo. Yewe no mu rugo rwawe ushatse abana bawe wavuga uti uyu n'uyu ntabwo basa, ushatse kugira ikibatandukanya wakibona. Ariko mu Rwanda guhera muri iyo myaka ya 20 politiki yo gutandukanya abantu, kubavangura kugira ngo bayoborwe cyangwa bayoboke, kuva ku gihe ingabo z'u Rwanda zakurwagaho mu gihugu, hakaza ingabo z'abanyekongo gutegeka u Rwanda, hakagira amoko agabanya abantu muri identity, akandikwa, bigakomeza za 57 bikaza kuri amategeko y'abagitera, bikaza kuri
za 59 abantu bahunga, 63 abantu bapfa, gutyo 73, 90 buri gihe aho bishakiye. N'aya mateka yakuraga abantu aho bari batuye za Ruhengeri bakabajyana kuri Bwanasese muri Nyamata, muri Bugesera. Ayo yose ni amateka ya genocide yagendaga yiyubaka, ariko yagombaga kugira igihe ikavamo genocide nk'uko yabaye. Nta kuntu u Rwanda rwari kubikira, kuko niyo yari politiki yagenderwagaho. Ariko ikibabaje ni uko abayitangiye bagamije gucamo abanyarwanda kugira ngo bashobore kubayobora, noneho abanyarwanda bwite bize bafite ubwenge bahawe igihugu ari icyabo, bayifashe bakumva ko ariyo politiki igomba kuyobora igihugu. Aho ngaho niho ikibazo cya mbere gikomeye cyane kiri. Iby'abanyamahanga wabyumva, ariko iby'umunyarwanda uzi aho u Rwanda rwavuye, kuko u Rwanda birazwi ko cyari igihugu kiremye, ntabwo ari igihugu cyaremekanyijwe, ni igihugu cyaremwe n'abanyarwanda, barakirwanira bose uko bangana, barakidefanda, kiba igihugu abazungu basanga ari igihugu gifite umuco, gifite ururimi rumwe, kimeze neza. Ibindi byose byo kwitwaza ngo revolution ngwiki, nta revolution nta na reform n'imwe ya society justifying a genocide. Ushobora kugira reform mu gihugu without recourse to genocide. Genocide ntabwo ari option mu kintu icyo ari cyo cyose, ni icyaha cyangwa se ivangura. Ariko nuko nguko u Rwanda rwakomeje, nuko rwakomeje, abantu bakumva ngo they are doing the right thing, bakumva ko ibyo bakora ari ukuri. Abayobozi bakumva ko iryo vangura n'itoteza ari ukuri, bakumva abantu kuba dehumanizing, umuntu gutesha umuntu agaciro no kumwima uburenganzira bwe, haba ku gihugu haba no bikenewe mu gihugu, bakumva ko ibyo bakora ari right. Nuko genocide ya ideology yica abantu, kubayikorerwa, kubavangurwa, barabica mu mutwe, bakabica mentally, psychologically, bakanabica physically. Ariko batarapfa physically babanza kubica mu mutwe, ku buryo iyo bagukoreye inabi uzi nawe kuri umuntu wateshejwe agaciro, urabyemera ukumva ko ariko ugomba kumera. Nk'uko Kabera yabivuze, kubakura iwabo kavukire muri Ruhengeri bakagutwara i Nyamata muri Sese, iyo uhageze uzi ngo uri umututsi wumva ko ariko bigomba kumera, kandi ukabyakira ukabyemera ukumva ko nta kibazo kirimo. Genocide no kwibanza kica abantu mu mutwe psychologically, physically, bakazaba bapfa. Yewe n'abandi baturage basanzwe, iyo ari umuturage utari targeted, utari muri iyo kategori yicwa, iyo abonye abandi bakorerwa nk'ibyo, haba mu mashuri, haba mu ivangura, muri buri kintu cyose, we yumva ko abakorerwa biriya n'ubundi niko bagomba kumera, niko byabaye, niko bimeze, bakabyemera gutyo. Niyo mpamvu batabaza, niyo mpamvu hatagira uhaguruka ngo abaze ngo ariko kubera iki abangabo bamera gutyo. Nuko system ugenda ikajya mu bantu ikabica mu mitwe. Icyo rero nicyo gihe cyose u Rwanda rwanyuze mu kuva ideology ya genocide muri za 50 ukaza muri za 60, 70, 90, 94. Ni ukuvuga ko iyo politiki iba yaremejwe, yarabaye legitimate, iri legitimized n'amategeko, ku buryo nta kigomba kuyihindura. Icyashobora gushaka kuyicaringinga cyavamo genocide. Nuko nguko u Rwanda rwari rwubatse. Hakubitiraho ko u Rwanda abaruyoboye ku buryo barukenesheje, ugasanga igihugu ni abayobozi b'aba elite n'ingabo bibashyigikiye. Hagati nta kintu gihari,
nk'ibindi bihugu usanga bifite ubutegetsi bufite the middle class economy, bukagira n'abaturage. Mu Rwanda ni abategetsi bakomeye, nta kindi gihari hagati, mpaka hasi ni abaturage batindihaye. Umuturage ukeneshejwe utindihaye, haba no mu mitekerereze, ku buryo kumushumuriza ngo genda wica uyu, urabona iki, genda wica uyu, umwanzi wawe n'uyu, nta gutekereza. So urebye the structure ya economy yacu uko yari imeze kugeza 94, nta cyabuzaga abantu kwicana. Niyo mpamvu byari byoroshye kubona interahamwe kuri buri musozi wose, abantu bakaba bapfa. So iyo politiki rero niyo RPF yaje gucaringinga. Haza ideologies ebyiri zitandukanye. Ideology ya RPF yaje ira ideology yo kuvuga ngo no, dushobora kubaka igihugu twese cy'abanyarwanda duhuriyeho, gitera imbere, kibanye neza, gifite ubumwe, gica ubuhunzi n'ibindi byinshi cyane. Ihangana na ideology yo kuvuga ngo no, mwebwe nta mwanya mufite mu gihugu, umututsi agomba kugenerwa uko abayeho, akicwa igihe ashakiye, akavutswa uburenganzira bwe igihe bishakiwe. Nibyo ngibyo, nta yindi option ihari. Ari nayo mpamvu kugera muri 90 intambara itangira, RPA twe twabwirwaga ko umwanzi uko yabaye defined, umwanzi ni guverinoma ya Habyarimana n'ingabo ze ziyishyigikiye mu kwica abantu no kubabuza uburenganzira bwabo. Niyo government machinery ibuza abantu uburenganzira bwabo, niwo mwanzi. Ntabwo umwanzi yigeza aba ubwoko runaka. Ariko iyo mukurikiye neza mu mateka, mu byanditse, mu byavugwaga, leta ya Habyarimana iyo byari kategoriko. Umwanzi ni umututsi, umwanzi w'u Rwanda ni umututsi, yaba uri mu Nkotanyi, yaba uri ahariho hose mu Rwanda. Umuturage uri Rusizi, umuturage uri Nyamasheke, uri Karongi, ni umwanzi. Umututsi ni umwanzi. Ari nayo mpamvu igihe RPF yateraga muri 90 mu minsi nk'ibiri 3, Habyarimana yakoze ya kinamico yaho barashe amasasu muri uyu mujyi hose, bavuga ko inyanzi zageze muri Kigali, bati abatutsi, ubwo ari urwitwazo rw'uko bagomba kwica abatutsi. Barishwe nyine iryo joro, baricwa, ndetse anabikoresha no kugira ngo atabarwe n'abandi n'ubundi bashyigikiye iyo politiki. Abafaransa bari bafite kampani ebyiri zabaga muri Central Africa, baraziteruye barazizana uwo mwanya zigera hano. Ababiligi nabo bazana ingabo zabo, ubwo byose zitangira guhangana na RPA. Ubwo ibibaye ya consolidation ya genocide ideology n'ubundi yayitangiye kuva mbere. RPA yakomeje kurwana urugamba, ariko kurwana urugamba ireba igihugu, ireba kubaka igihugu. Ibyo nibyo bavugaga ngo inyenzi zateye, ngo umwanzi n'umututsi wateye wagize gute, byose ni no kwibeshya, kubera ko identity ya RPA itera yari identity y'abanyarwanda bose. RPA ijya gutera ntabwo yavanguye kuvuga ngo ihagarare ku mupaka, ngo umututsi injira utere, ngo utari umututsi ntiwinjire. Ntabwo ariko byagenze. Ku buryo urebye no muri hierarchy ukareba no mu ngabo za RPA, usanga abanyarwanda bose bari barimo, kuko abanyarwanda bari mu Buganda icyo gihe bari abanyarwanda b'ingeri zose. Hari abari baragiye gupagasa, hari abahingaga mu byayi, hari abahingaga mu makawa, hari abimukira bari baragiyeyo, bari bose baragiye mu ngabo. Twese duhurira mu ngabo z'icyo gihugu. Mu kuza twarazanye nk'abanyarwanda, icyari kiduhuje na ideology imwe n'imitekerereze imwe, ntabwo twari dutandukanye. Iyo umuntu ashaka gukoresha kuvangura muri RPA, akoresheje ibyo bakoreshaga ubuhutu bututsi, washoboraga no kubikora muri RPA, washoboraga kubikora, ariko ntabwo ariko byari bimeze. So
genocide ideology rero uko iteye ni nka kanseri niko imeze, igenda yiyubaka imyaka 34 irenga mu Rwanda hano yari imaze kuba ikigugu ku buryo yagombaga gukwira igihugu cyose, igakwira nk'umubiri wose nyine nk'uko kansa ibikora. RPA rero yahanganye n'iyo ngenga ya genocide mu ntambara, mu myaka 4 yose y'intambara yahanganye n'ingengabitekerezo ya genocide. Wareba RPF uko ibyo yakoraga byose, uhereye no ku ndirimbo za RPF ba Maria Yohana arahari, urebye indirimbo yaririmbaga iz'ubumwe bw'inyabutatu bw'abanyarwanda, yewe n'iriya y'insinzi yaririmbye mu 92 cyangwa na 3, byose usanga mu Rwanda muri RPA yararebaga u Rwanda nk'igihugu, bikareba u Rwanda nk'igihugu, bikajya mu mitwe y'abantu bakabyumva. Ariko urebye ku ruhande rwa guverinoma yakoraga genocide, haba itangazamakuru haba indirimbo zabo, usibye baba ikindi kuririmba neza gusa bagacuranga inanga iryoshye, ariko amagambo ukumva arakujomba mu mutima nta kindi, kandi ari abahanga cyane. Ni ukuvuga ko bari barabaye perfect mu bintu byose. Ari abanyamakuru ba Kantano barabaye perfect ku buryo nka Kantano ari umunyamakuru wakifuje kugira kuri radio yawe, ukuntu yahamagariraga abantu kwica kandi akabikora mu buryo wumva ko umuturage byanze bikunze agomba kwitabira kwica. Bikindi yaririmba indirimbo ye ku buryo igomba kumvikana neza, umuntu akamenya ko agomba kwica byanze bikunze. Zara ideology rero zitandukanye zidafite aho zihuriye na hamwe. Nihuse rero RPA kugeza 91 habaye imishyikirano, kandi kumva ko igomba kuyitabira. Habaye imishyikirano Goma, imishyikirano Sere muri Kongo, imishyikirano Badorite muri Kongo, imishyikirano Mwanza muri Tanzania, byinshi cyane. Habaye no guhura n'abanyarwanda batandukanye. 92 imishyikirano itangiye n'amashyaka menshi avutse hano. RPF yahuye n'abanyamashyaka hano i Bujumbura, yahuye n'abanyamashyaka i Buruseli. Ikigamijwe ari ugushyira hamwe ibitekerezo kugira ngo ibitekerezo ari byo biyobora igihugu, abantu bajye hamwe. Yewe n'igihe RPA yagize imbaraga zikomeye cyane nk'92 igihe tugera ibyumba, RPA yari ifite imbaraga zikomeye zishobora guhitamo intambara kugera ku butegetsi, byarashobokaga. Ibyo Kabera yavugaga abantu bishwe 93 buri ahari mu kwezi kwa 2 cyangwa kwa 1 turabyibuka. Igihe abantu bari mu mishyikirano Arusha yaratangiye, Habyarimana atangira kwica abantu Bugesera, yica abantu Kibirira, barabica. Biriya yavugaga yabibonaga ari umwana, ariko hapfuye abantu benshi Bugesera, hapfa abantu benshi Kibirira. Ukibaza abantu bari mu mishyikirano icyatuma wica abantu. Ni ukuvuga ko iyo leta yo ntabwo yigeze n'umunsi n'umwe yemera ko abantu baganira ngo bumvikane babe bayobora igihugu neza. Icyo gihe nibwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatanze order, RPA iratera kugira ngo Habyarimana yemere kongera gusubira mu mishyikirano. Ari nabwo RPA yagiraga hano Shorongi, igera Shorongi. Kugera Shorongi ni ukuvuga ko no mu ijoro rimwe RPA yagombaga kugera mu mujyi, kuko nta hantu na hamwe FARC yari igishobora guhagarara imbere ya RPA, imbaraga zari zihari. Ariko RPA yemera gusubira ku Murindi, ibirometero 90, subira ku Murindi mu birindiro byayo. Ndibuka iryo joro
nyakubahwa perezida wa repubulika yandikiye abanyepolitiki ba RPA babaga Arusha muri negotiations amapaje nk'ane yose abasobanurira impamvu RPA yemeye gusubira inyuma. Iyo message ni gihe wayitumaga na Signora wayohererezaga undi Signora, twagiraga umusirikare Arusha uri kuri Signora uvugana n'abasirikare bacu utuma izo message amapeje nk'ane cyangwa 5 asobanura impamvu. Iyo nibutse neza message zarimo kwari ukubabwira ngo yes dushobora kurwana tugatsinda, twanabishobora, twafata leta, ariko ntabwo ari cyo kigamijwe. Inyungu ziri mu gukomeza kumvikana n'abandi ni izi ngizi. Akabereka uburyo mu mishyikirano turi kumwe na PSD na PL, ngira ngo na MDL icyo gihe n'izindi n'andi mashyaka, akabumvisha akavuga ati dufite abandi banyarwanda bumva iyi gahunda turimo muri kariyo dupasiyuringa. Abantu bacu barabyumva, abasirikare barabyumva, ndetse dutangira no kujya mu mishyikirano muri details z'imishyikirano z'uko abantu bazabana. Tujya muri detail, abasirikare bagahura bakaza ahitwa Ngondore, bakazanwa na General Dallaire muri Gicumbi, tugahura tukiga uburyo tuzabana. Ku ruhande rwa RPA twe twumvaga ko bizashoboka, twumvaga ko bizakunda, ko bizashoboka ko ingabo zabana, ko amasezerano yarusha azashyirwa mu bikorwa. Ku buryo hari n'igihe basabye abumva batazashobora kujya mu ngabo duhuriyeho twese bashaka kuzavamo bakabivuga. Nuko byari bimeze, ariko hakaba impungenge zari zihari kubera ko abo basirikare twahuraga Ngondore wabonaga bari mu bice bitandukanye. Hari abo wabonaga ukabona bari moderate ukuntu, ukumva basa naho babyemera, ariko hari n'abavugaga bati ntabwo bishoboka. Ijoro rimwe twaraye Ngondore tugeza saa 11 za mu gitondo, twaraniwe kumvikana ku bintu bimwe. Muzaba hehe, ahangaha tuzinjizamwe abangana iki, uyu mutwe uzayoborwa nande, bizagenda biti. Tugeze saa 11 za mu gitondo twaraniwe kumvikana, Bagosora ati ubundi bwo turarara amajoro y'iki, turarushywa n'iki ko ingoma bihumbi nta mututsi uzakandagira mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Aratubwira twari bato, turi abasore batoya, ubwo imijinya irazamuka, turamubwira tuti ni hahandi, genda ufata imbunda natwe dufata imbunda, nushaka duhera hano turwane tukwereke ko icyo gisirikare tuzakibamo. General Dallaire abona turaterana amagambo, azayiruka ati hari iki, ati habaye iki, turamusobanurira atoke. Ubwo ariko murumva ni mu kwa 3 94, murumva ko ibyo bateguraga nyine byarumvikanaga ku buryo n'abasirikare 600 baje muri CND, aba extremist baba genocidaire bo babiteguraga bazi ko 600 bazabica umunsi umwe genocide gatangira bagakomeza. Bumvaga ko ari abantu RPA yabagemuriye ikabigiza hafi, kubera ko tuza gushaka aho abanyepolitiki n'abasirikare 600 bazaba, warabibonaga ko aho bashaka gushyira RPA ari ahantu bazayimara. Baduhitiragamo Mburabuturo, wabona Mburabuturo kuri kariya gasozi n'aka Kigali ikari hejuru n'indi misozi, ukabona ari kuzatumariraho. Bakongera bakaduhitiramo Kami wabona aho iri, wabona imisozi yikikije, ukabona nayo ari ukuzayitumariraho. Turwaniye CND cyane, bayemera kuko abo twaganiraga nabo hano kuri CND hari Bagosora, hari Colonel wari GD wa armée, Colonel ndaza kumwibuka,
hari na ba Rwarakabije na ba Gatsinzi bari bahari n'abandi. Ariko kujya kwemera CND ni ukuvuga ngo bari bazi ko inkotanyi zije zikajya muri iriya batima, zikajya mu mashambure kuko yari nk'ihoteli, zikajya mbese mu nzu, noneho bakazaza bakazenguruka inzu cyangwa bakayitega mine bakayirimbura. Niko babyumvaga ku buryo abasirikare 600 bahageze mu gitondo. Of course barahageze bo bazunguruka CND, barara bacukura imyobo. Mu gitondo bari bamaze kugera mu myobo yabo, wa wundi wavugiraga kuri radio witwa Kantano kuri radio Riterema yaraje araza aje kureba inkotanyi, arahagera aje kureba inyenzi. We nta nubwo yavuga inkotanyi, yavugaga inyenzi. Yaraje ati ndashaka kureba abakuru b'inyenzi. Bamwereka ubu ni General Karamba, amugeza kwa General Kayonga, aramureba amwereka imyobo. Ati imyobo muzayisubiza ku murindi? Ati muzayisubizayo? Mbese kubwe ni nkaho n'ubundi ntabwo twari twaje mu mishyikirano cyangwa se kuzuza gahunda yo kubana n'abandi mu gihugu. Arongera ati mbega Habyarimana yaba ikigoryi. Ati zaraye zicukura bukeye ziri mu myobo, ati ubuse zizahava. Kandi ubwo arabwira nde? Arabwira abakomanda bayoboye n'izo ngabo. Ubwo ariko ni ibikwereka ko ibyo twarimo byose abari bakomeye cyane muri system ya genocide ntabwo babyemeraga na gato, ntabwo babyemeraga. Ibyo bavuga ngo Habyarimana, indege ya Habyarimana yaraguye, yagize gute, genocide iratangira. Indege ya Habyarimana ijya kugwa, abasirikare 600 buri ko byari bimeze, bari bazengurutswe n'icyitwaga Kigali Weapons Free Area. Kigali Weapons Free Area ni minwari yari yarazengurutse, kandi kazenguruka RPA ntizenguruke FARI, ikazenguruka RPA hariya kuri CND. Nyuma yayo hakaba amabariyeri atandukanye y'intera hamwe na za FARI kurinda ugera iyo ngiyo za Kanombe. Ariko Habyarimana ajya kujya Arusha cyangwa se ajya kujya Dar es Salaam, birazwi yageze ku kibuga ahamagarwa ari chef d'état major w'ingabo General Castell Bizimungu. Ahageze aramubwira ati injira mu ndege. Undi ati siniteguye. Atoya ati ndakubwiye ngo injira. Ubundi nta hantu chef d'état major na perezida bagenda mu ndege imwe. Nta n'icyo Castell yajyaga gukora. Ariko yamukubise mu ndege aragiyana, aramujyana. Ni nako baje gupfana nkagenda. Ubwo ariko hari hashize n'iminsi barimuye imiryango y'abasirikare yose guhera Masaka kurinda ugera Kabuga. Buriya hose selectively ndetse n'igice cya Ndera, buriya selectively hagombaga kuba hatuwe n'imiryango y'abasirikare, kandi abasirikare bose baturuka hamwe, Giciye, Karago, Gisenyi, niho bari na Castell yabaga Indera. Ariko muri iyo minsi ya Habyarimana ajya kugenda, imiryango yabo barayihakuye, hasigara abasirikare gusa. Ibyo byose rero byagaragazaga ko agomba kuba genocide byanze bikunze. So RPA rero yisanze yonyine muri iyo setup ari igomba guhangana n'icyo kibazo. Ingabo z'amoko atatu, Minwari yari afite 2500,
RPA yari ifite ibihumbi 12 effective force, FAR yari ifite na gendarmerie hamwe ibihumbi 80. Intera hamwe kuri buri quartier yose, buri musozi wose, buri hantu hose, nta hatari intera hamwe, nta na hamwe, nta hantu na hamwe ku musozi wose hatari intera hamwe. Na RPA iva Byumba mu birindiro byayo kurinda igera i Kigali, buri musozi wose habaga hari intera hamwe, kandi yari ifite amabwiriza yo kutarwana mu nzira, kuko cyari kigamijwe cyane cyane no kuza gutabara hano kuri 600 no gutabara muri Kigali. Ariko casualties twagize nyinshi cyane niza abasirikare batemwe bari ku mirongo bava Miyove bazi Kigali, batemerwa mu nzira. Kwa kundi abasirikare bagenda nijoro bari ku murongo gusa, umuntu akaza n'umuhoro po akagenda atema kabura, akagenda atema. Twapfushije abasirikare benshi cyane muri izo nzira zose. Ariko ahandi ho barahanganaga nyine bakarwana cyane, nka force yaturutse Byumba igacazanye na w'Imana, imanuka za Rutare iza Gikomero, Rubungo gutyo. Iyo ngiyo yaje ihangana n'intera hamwe ibihumbi, ariko n'ibihumbi imisozi imanuka. So iyo situation rero yari very challenging. RPA yari yaratojwe ikintu kimwe, yaratojwe liberation y'igihugu, kuzubaka igihugu muri circumstances izo arizo zose. Gukubitana rero na genocide ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye, ngo uhangane na genocide, uhagarike genocide. Harimo babana bavukana n'abandi nk'abo bakabera, bari benshi cyane muri Kigali. Hano hari abana benshi bazaga agakubitana n'intumbi ziri fresh zuzuye aho ngaho. Ibyo byose yavugaga akabireba, agakomeza muri wa murongo ntawute wo kuvuga ngo icyo twubaka, icyo turwanira ni igihugu. Ariko abantu batazibeshye, ni umuntu umwe gusa, ntabwo ari benshi, ni umuntu umwe gusa, ni nyakubahwa Perezida wa Repubulika wenyine washoboraga gutanga iyo order yo kuvuga ngo RPA igomba kudatezuka ku nshingano yayo yo kurwanira kubaka igihugu, ko batagomba kuba nk'abari abicanyi. Naho ubundi abantu ni abantu, ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu byoroshye cyane, kandi byarumvikanaga. Byari ibihe bikomeye cyane. Ariko icyangombwa nuko hari hakenewe force nka RPA ishobora guhangana n'icyo kibazo, kandi kuri iyo stage, buriya kuri iyo stage yo guhagarika genocide niho u Rwanda rwavuye, niho rwari kugwa, ni naho rwakiriye. Iriya critical stage yo guhagarika genocide, force nazivuze zari zihari. Ni Minwari yakoraga iki? Minwari yari yizingiye hariya kuri ntuza kuri stade Amahoro, yarubatse imifuka n'amasengenge yarizengurukije, abantu bayihungiraho. Bamaze kuyihungiraho, yewe na Twagiramungu niho yahungiye, Rukokoma niho yagiye. Intera hamwe zirabatera, zitera Minwari yari hari y'aba Bangladesh, bayambura intwaro. Intera hamwe zitangiye kwica abantu. Force yari muri CND niyo yahavuye, iragenda irabatabara, irabakiza. Ndetse na Twagiramungu nibwo yavugaga ati nubwo munkijije bwose ntabwo nshaka kugumana n'inyenzi, nimunshyire muri Minwari. Nyine bamushyira muri Minwari. Ariko ababirigi bakoraga iki se? Ababirigi bari bashinzwe kurinda kuri Eto hari abantu bapfuye, nibo bari bashinzwe kwarinda. Bateruye abantu babo baragenda, ariko bataranagenda abasirikare babo bari barinze Agata hariya mu Kiyovu. Uwitwa Majoro Ntuyahaga, uyu wavuye mu Bubiligi ejo bundi, ubu ngo bari Mutobo, njya mubona kuri televiziyo agenda mu busitani bwa Mutobo areza agatuza. Ntuyahaga yagiye hariya kwa Agata, aragenda afata ababirigi bari bahari, abajyana imbere ya ka Kigali,
ahamagara abasirikare ati nimubice. Abasirikare bari bamaze kwica abantu benshi hariya ku buryo bari amasaso yari yabashiranye, batangira kubasogota babatera ibyuma. Uko babatera ibyuma umuretona warimo abakuriye ahamagara wari ukuriye ababirigi, force y'ababirigi hano witwaga Colonel Martial. Colonel Martial akamubwira ati bariho baratwica dutabare. Ababirigi bari bafite za burende, bari bafite imbunda zikomeye b'imodoka, niyo batayo yari hano mu mujyi inanirwa kujya gutabara bene wabo. Abo ngabo wabasaba iki ku banyarwanda? Wasaba iki ngo batabare abanyarwanda? Ntabwo bashobora. Abasirikare ba Habyarimana baragiye, abantu yahaga bapakira andi masasu, baraza barabica hariya muri ka Kigali. Iyo ni Mintwari. Washoboraga kwisaba iki icyo gihe? Abandi baje mu ntambara of course ni Abafaransa baje muri zone turquoise nko mu matariki 26 z'ukwa gatandatu, ariko ubwo bagiye kuza resolution yabashyiragaho ya UN ngira ngo yagiye kuri 22 z'ukwa gatandatu. Kuri 26 bari bageze hano, ni ukuvuga ko bagiye gusaba resolution ya UN bari mu kirere baje. Icyari kibazanye n'iki? Ni ugutabara XFR, kuyibuza guhunga. Objective kwari ukongera gusubira muri Kigali no gukomeza genocide, ariko ntibari kubishobora kuko aho bakubitaniye na RPA i Butare bava Gikongoro binjira mu mujyi wa Butare, ikibatsi cya mbere cy'amasasu cyaberetse ko RPA atari force bari burwane. Abandi baturutse Kibuye binjira Gitarama ku rutare Rwandaba, aho bakubitaniye na RPA mu minota 20 kampani ya RPA ikabasurroundinga ikabambura intwaro. Kamanda kabaza perezida akabubwira ati zibasubize, yazibasubiza bakiruka bakagenda bakajya kwica abantu mu Bisesero. Barabibonye ko kurwana na RPA bitari bushoboke. Ni nayo mpamvu mu kwezi kumwe bari bazinze imizigo yabo, ahubwo bakajya gutegura noneho neza genocide ku mupaka wa Kongo aho impunzi zari zahungiye. No gutwara abaturage. Urumva abaturage navugaga bakenesheje bagatindihaza mu mutwe no mu bukene, ku buryo kubashumura byoroshye cyane, no kubakohokana ngo babatware muri Kongo ni ibintu byari byoroshye. Kubera ko Abafaransa muri doctrine yabo, aho barwanye Cambodia, aho barwanye Algeria, iyo banishwaga batwara abaturage bose bakabatwara bakabajyana. Ariko kwari ukuvuga ngo bagende bategurwe bazagaruke bakora genocide irangira. Mbese kuri ideology y'abajenosideri nta option yo kubana yari ihari y'abanyarwanda kubana, ntabwo byashobokaga, ntabwo byakundaga. Ni ibintu batashoboraga kumva, kubera ko hari hakurya muri Kongo buriya guhera Kamanyora, Kansayo, Gatana, Mugunga, Kibumba, Katare, Gahindo, Gashusha, ziriya nkambi zose zagiye ku mupaka na XFR yose n'ibikoresho byayo n'amabuto bari bafite ubafasha. N'Abafaransa noneho baje bagatangira neza training no gutanga ibikoresho. Buriya the strategy kwari ukuvuga ngo barahera mu majyepfo bagere Rubavu, bakora extended y'intwaro, abantu ni benshi cyane bari armed, baze bica. Ndetse icyo gihe baravugaga, uko twabikurikiranaga, baravugaga ngo n'umuhutu wasigaye mu Rwanda ngo nawe ni inyenzi, so ngo n'ukwinjira twese tugenda twica tukageza ku mupaka wa Tanzania. So ariko nkuko mwabyumvise Kabera bivuga, aho batsindiwe naho ngaho ni ideology. Ntabwo wafata ingabo ngo zirirwe zica zijya kwica inzirakarengane ziri ku misozi ya Kanzenze ngo wongere urwane na RPA. Ni ibintu bitandukanye. So ideology rero imeze gutyo n'ingufu nyinshi cyane bari bafite, ntabwo yashoboraga gutsinda ideology y'abantu bashaka kubaka igihugu.
itariki ya 4 kwa karindwi jenoside irangiye twisanze dufite abasirikare baba ex-FAR batagira ingano benshi cyane. Umunsi wa mbere bari nka 800, hagiye gucaho iminsi 4 bamaze kuba 1500. Abo ni abasirikare bari kuri urwo ruhande nyine rw'abicanyi, ariko benshi babuze uko bagenda muri ya report tactique bakoze ngo yo kuva mu mujyi bakagenda nijoro itariki ya 4. Ariko iyo niyo test ya mbere ikomeye RPF yanyuzemo gufata abo basirikare bose 500, 1500. Ndibuka abitwa abandi ibwami, Colonel Ndibwami, uwo ni igihe wamwikuriye muri parafo Kimisagara yambaye ibiturakasuti by'umutuku. Urumva hamaze kwica abantu, arahuza buza aho ajya muri parafo arasangayo abo yicaga bihishe, bati dore Colonel ari hano tumukurayo. Araza, ntabwo hashize kabiri yagiye gakwamara iminsi mikeya agaruka ari chef d'état major wa gendarmerie, aradutegeka aratuyobora turayoboka. Iyo period yongiyo nizo actions zigaragaza ko byanze bikunze nyuma ya jenoside u Rwanda rugomba kubakwa, niyo yadetermininze ko u Rwanda rubaho cyangwa rutabaho. Iyo period yizo ntumbi muri uyu mujyi wose, ibisiga by'isi yose, wakwibaza ko ibisiga by'isi yose byose byakombagize ku Rwanda, bya bindi bigira ibintu zana. Imbwa zose zitagaburirwaga zabaga mu bipangu zose nicyo kintu cyari kibyibushye muri uyu mujyi. Ndibuka nko ku munsi wa 4 duhagaritse jenoside, umunsi wa 4 His Excellency yaraduhamagaye atubwira gukora operation yo gukura imbwa muri uyu mujyi, gukura imbwa nyinshi cyane zasaze zirya abantu, ariko zibyibushye kubi cyane kimwe n'injangwe. So iyo situation rero kuba twarayivuyemo, RPA ntibe tested kuri wa murongo wayo wo kubaka igihugu, RPF igakomeza, ni ikintu abantu bakwiye kujya bazirikana buri munsi, kuko iyo ni stage yaho igihugu cyacu cyashoboraga kugwa kikazimira completely, kigasibama. Ariko icyiza nuko twari dufite ubuyobozi bureba kure, busobanutse, n'ibigeragezo byose bishoboka bukabirenga. Ubu rero ikibazo u Rwanda rufite ni ukuba jenoside yarabaye, noneho hakaba n'ingengabitekerezo ya jenoside, kuko ntishobora kurangira, izagumaho kubera ko n'abayikoze, noneho n'abana batayikoze bavuka, hari abavuka bafite n'ubukana bwayo. Abo mwumva ba Jambo News babi Burayi ni generation yize cyane, ifite amashuri, kuko bo bigiye Burayi barize, ariko iyo urebye ibyo bandika n'ingengabitekerezo, ni ukuvuga ko nubwo ari bakeya n'ubundi ingengabitekerezo yatangiwe n'abantu bakeya, za 57 59 bari intiti nkeya cyane, ariko irakura. Igihugu cyubatse institutions ziri resilient kuri genocide na genocide ideology, ariko iyo mushishoze neza mukareba aba revisionists n'abahakanyi n'abaki byose, iyo bavuga ngo freedom of open space, political space, iyo bavuga political space nta kindi baba bavuga ngo nimutange space yaho n'abavuga n'abajenosideri bashobora kwinjirira. Nicyo bivuze. Niyo mpamvu ubona ukabona nka Ingabire
bavuga bati Ingabire hero umugore wagize gutya, nuko bazi ko nicyahagarariye. Iyo bavuga ngo freedom of press, baba bashaka ko n'ufite ingengabitekerezo jenoside nawe nyine ahabwa uruhare akavuga. So muri management ya politics z'u Rwanda rero, intambara yo kugadinga society nyarwanda na institutions zayo, kudatanga icyuho cyaho jenoside yinjirira, ni ibintu tuzahora turwana umunsi ku munsi. Ntabwo ari ibintu byoroshye cyane. Icyiza nuko iyo abantu bari bankrupt politically, ideologically, biranga birabakurikirana ntaho bagera, nta na hamwe bagera. Nk'ubu ibyitwa ngo ni FDLR, buriya FDLR yari ifite imbaraga zitagira ingano, imbaraga nyinshi cyane. Aho yahereye iri ariri 94 na 5 ikaza kuba FDLR muri za 97 na 78. Buriya yari ifite imbaraga zikomeye cyane, nta nubwo yanganaga na RPA mu mibare, kubera ko uko bageze Kongo bararikrutinze, bagira abantu benshi cyane, bari bafite brigades na brigades benshi cyane. Ikivu cyose bari baragifashe bakora icyo bashaka, ariko ubu ntiwababaza aho bari ngo bahakubwire. Okay, RP yagiye kuvayo, RDF yagiye kuva muri Kongo, irishuwa ko abisizeyo ntacyo bakora ku Rwanda, ntacyo bazahungabanya ku mutekano w'u Rwanda. Ariko naho iviriyeyo ubwabo kubera ideological bankruptcy ya yindi n'ubundi yatumye bajya muri genocide, barirya ubwabo. Yabanje kuba ari FDLR imwe, igeze aho ngaho icika mu bice bibiri, kimwe kiyita Bakiga kigumana na Mudacumura n'uwitwa Ntahunguka Pacifique, ikindi cyo witwa Rumbago Irategeka kiyita Abanyenduga. Barabanje bamara imyaka 2 muri Eastern Congo, muri za Masisi barwana. Buriya muri imyaka yose twe twarebaga filmu ya FDLR irwana hagati yayo, bararwana ngo n'Abakiga n'Abanyenduga. Bamwe bati mwadutangiye ubutegetsi, bati nimwe mwatanze ubutegetsi, mwadukuyeho muri kudeta, murategeka inyenzi zibakuraho, ni mwebwe mwazambije ibintu. N'abandi batuku bararwana muri Masisi, ukibaza uri butsinde icyo ari butware. Uri butsinde muri Masisi aratwara iki? Aratwara Masisi, aratwara u Rwanda, bikakuyobera. Ariko ubwo ni bankruptcy ya ideology. Za divisionism, kuko ari ya ideology, hariya nta mututsi hariho kudividinga. Noneho nibyo navugaga nti ushatse ikigutandukanya hariho hose, niba ariyo mitekerereze yawe urahakibona. Urumva n'imyaka 25 basanze ko ikibatandukanya ari Ubunyenduga n'Ubukiga, idono icyo bivuze. So bamwe bati turagenda tujye mu majyepfo, tuzaturuke za Nyungwe mu Burundi, abandi bati natwe turaguma mu majyaruguru, tuzaturuka ahangaha. Ariko ntabwo bishoboka, ni ibintu bidashoboka, kubera ko icyo barwanira kiri totally wrong. Ntabwo waba urwanira amacakubiri, urwanira genocide ideology ngo uzagire aho ugera, kandi aricyo n'ubundi cyatumye batsindwa. U Rwanda nk'igihugu n'ubundi cyabayeho kikiyubaka, ntikiremekanywe nk'ibindi bihugu byaremekanyijwe, gihuriye kuri culture imwe, language, values, ingabo zimwe z'Abanyarwanda bose zihuriyeho. Nicyo cyonyine cyafasha u Rwanda. Ikindi cyo kuzana amacakubiri ntaho cyajyana u Rwanda na gato, kandi nta wabyungukiramo, nta n'umwe, nta beneficiary n'umwe wabigiramo inyungu. So iyo twibuka rero dukwiye kujya twibuka, ariko tukanibuka ko hari abacu bapfuye, hari igihugu cyarapfuye completely,
ariko hari n'imbaraga zihari mu banyarwanda zitapfuye, nk'uko His Excellency yabivuze ati the spirit of Rwandans never died, ntabwo yapfuye. Niyo mpamvu mu gihe gito imyaka 25 ushobora kubona abantu bahagaze barasavayivinze, ahubwo ukanabamaniginga nk'aho ari abantu batahuye n'ikibazo. Immediately mu mitima yabo utahareba, utazi ibikomere bafite, ukamusubjectinga kuri demands, ukademandinga ko aperforminga nk'aho ari umuntu utahuye n'ikibazo. Ntabwo byoroshye, kuko twe twarabibonaga. Muje muri barating igihugu, muhagaritse genocide, musanze abana bafite imiryango yabo yarashize, barabibona. Umwana akakubwira ati sigaye jyenyine, uti intera hamwe ziracyahari, komeza. Ukajya Kongo imyaka ingahe akarwana kandi azi ngo niwe usigaye wenyine, kandi ukamudemandingaho discipline, ukanamudemandingaho kwitanga, kandi akabikora. Ndibaza ko ibyo bintu nubwo u Rwanda rwagize aya mahano n'iki byose, ariko hari ikintu gikomeye cyane kiremereye tutajya dutahura neza, kiri mu banyarwanda muri kamere yabo, mu mutima wabo, gikomeye cyane, ari nacyo cyaservice iki gihugu, ari nacyo abantu bakomeza kubakiraho, kubaka iki gihugu cyacu. Umva narekeraho rero, mbifuriza gukomera no gukomeza kwibuka, cyane cyane kwibuka kuduha imbaraga zo gukomeza kubaka igihugu cyacu. Murakoze.